ni igihe ibimera biba birimo kwera neza cyangwa se n'ibiti ugasanga byazanye amababi muri cya gihe tuba dufite imvura nkeya iringaniye. Summer. Summer rero ni igihe haba hari ubushyuhe cyangwa se hari n'izuba ryinshi cyane, usanga abantu benshi bafite ubushyuhe bikabije. Fall ni igihe ibimera cyangwa se ibiti biba byumye cyangwa se ibiti bikajya bitakaza amababi, hari n'imbeho iringaniye, hameze neza. Winter. Muri winter rero ni cya gihe haba hari ubukonje bwinshi cyane, ndetse no mu bihugu bimwe bitandukanye byo muri Amerika, mu Burayi hakaba hari ahagwa icyo bita snow, urubura cyangwa se barafu. Nicyo gihe twita winter, mu gihe cy'ubukonje cyane bukabije. What your favorite season? Ese ni ikihe gihe cy'umwaka ukunda? What your favorite season? Ese ni ikihe gihe cy'umwaka ukunda? My favorite season is winter. Igihe nkunda cy'umwaka ni igihe cy'ubukonje. My favorite season is winter. Igihe nkunda cy'umwaka ni igihe cy'ubukonje. Why? Kubera iki? Why? Kubera iki? Impamvu ni uko mu gihe cy'ubukonje nambara boat ndetse n'ikoti ryanjye. Because during winter I wear my jacket and my boot. Because in winter I wear my jacket and my boot.